inganji yagiterekana n'ubukombe imbaraga tubungiye gufatanira urwambo rimuha urugamba rukomerera rubanda nitwe zahari ndi kumwe n'imparirwa mahina rutinywa rwo mu ngabo z'imbere umuhungu bataba ari twima yica bitwara kuri mashiga ndavuga ubukombe bw'inkiniza ruti ndabubwira rutomo ndavuga rushanga rw'amaboko urwanda tuwanye ntizahanirwa mwana Nganji rwayumba ndavuga imanzi y'amazima rubaririza ndavuga rugira intambara ku mubiri n'indi nkuru yabahisemo nkayitera ntiyigenga indi ntore zerekana igihumbi dore cumu rugenzi umunega dore mugenzi wa runego dore rwego rw'umwungera mutabaye nyamusakomerwa muri kimanzi itabara rubona dore rubaririza nkuru dore rugira intambara ku mubiri kira uringanji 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 uriya guterekana n'ubukungu imbaraga tubugiye gufatanya amazima ndiri barinza ndurugirigura intambara ku mubiri n'indi nkuru yabahisemo nkayitera ndikenga indi ntore rutiyekana igihumbi ndavuga ubukombe nyamunini wa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbi ndavuga umugabo rusenga w'imbaboro ndavuga uwa rugina inkataza kurekera niyo yarogomba gugusinga niba ashaka kurwana ageze mu nkomane za nyakarenga uze kuvuga imyaka ishema ryica ndinganye n'ubukombe ry'amajuru naho mushobora ukazambara ibihingwe nahagize amashuri y'ubutakorera ibihimbi bene uyinganye uringaje rwayumba uringaje nyamunini uwa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbi umugabo rusenga arakoze cyane Joseph Sebatunzi radisha ku ijuru rya Rwanda Freedom Movement bugira i Washington DC dufite saa 10 z'amanywa n'iminota 4 isaha zi Washington DC tukagira saa 4 z'ijoro n'iminota 4 isaha zi Paris i Buruseli n'ahandi mu Burayi bwo hagati tukagira saa 3 z'ijoro n'iminota 5 noneho i London tukagira na saa 5 z'ijoro n'iminota 5 iwacu Kigali uno munsi utiri ku wa gatatu tariki ya 6 Gashyantare umwaka wa 2019 tukaba tugiye kubagezaho muri kano kanya ikiganiro utu n'utundi rero two kuri tariki ya 6 z'ukwa kabiri turibanda kuki ni ku makuru y'ingenzi nk'uko bisanzwe mu cyumweru turangije nayo kuri uno munsi utangira nako suno munsi utangira icyumweru ni ino minsi 3 igitangira ahubwo turi ku wa gatatu turareba mu magambo make cyane ukuntu Kagame uri ku isonga mu guhumanya umwuka wa East African Community yatorewe kuyobora ishyano turareba kandi ukuntu impapuro mpuzamahanga zo guta muri yombi abatavuga rumwe na FPRDMI Kagame zikomeje gusohoka. Igice cya kabiri kirimo nyine inkuru nyamukuru twarakibasizeranije ushize naho tugira tuti no nyito FDI na P5
FDI na P5 cyangwa P5, ibibazo bisobanutse bya ikondera libre n'ibisubizo bya nyirarureshwa by'abahunga ba MNDCD. Ni igiciro cya kabiri kuko cya mbere twakiganiriyeho ubushize. Turaza kureba muri kino gice cya kabiri rero muri no nkuru nyamukuru ibibazo bya FDI inkingi mu kwibuka abahutu bishwe na FPDMI. Turebe nanone nitubibona akanya ibibazo by'ubufatanye hagati ya FDI inkingi na Kayumba Nyamwasa uregwa kuba ku isonga mu batsembatsembye abahutu. Ibyo rero nibyo babazwaga n'abanyamakuru ba ikondera libre, ibyo bahunga vice president wa kabiri wa FDI inkingi yabazwaga n'abanyamakuru babiri b'ikinyamakuru ikondera libre, aribo Mukarugomwa Agnes na Vestine Umugwaneza. Intego yacu ni yayindi gusingiza ukuri n'ubutwari tunamagana ikinyoma n'ubugwari. Mukaba muri kumwe muri kino kiganiro na nge Joseph Ngarambe wagiteguye. Ndabashuhuje inshuti za Radio Ishakwe. Muri kumwe kandi n'umutumirwa wacu Jonathan Musonera, dusanzwe dufatanya kino kiganiro. Jonathan Musonera akaba ari umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement kandi akaba ari n'umunyamabanga mukuru wungirije. Jonathan rero reka ndebe mu kanya sinakonaga muri studio, reka nze ndebe ko wahageze noneho ngo ufungure mikoro. Ntabwo mu kanya nakonaga, reka nze ndebe. Ndakuruzi reka nze ngo ufungurire. Jonathan mikoro irafunguye. Uranyumva Joseph? Ndakumva neza cyane. Alright. Reka mbanze ngusuhuze rero wowe udutegurira ibi biganiro kandi ngushimire ubwitange bukomeye muri ibi biganiro biba bitoroshye na gato. Mwifashe mutaho ngaho iwanyu? Hano nimbe ikomeje ariko turagenda tumenyera umuntu yayigira ate. Okay. Ni bisanzwe ibi ni ibihe byayo by'imbeho n'imvura, ariko turabimenyereye. Reka nsuhuze rero abakunzi bacu bamenyereye iki kiganiro cyacu, nubwo tutabashije kugikora ku munsi wa mbere nk'uko bisanzwe, ariko ntabwo duhera, turagikora mu gihe icyo ari cyo cyose tubashije kubona akanya kubera ko tuba dufite imirimo myinshi. Nkaba mbararitse rero bakunzi bacu mwese kugira ngo muze dufatanye muri iki kiganiro kandi murusheho kudufasha mu bitekerezo nk'uko bisanzwe, nk'uko duhora tubibasaba kandi mukabidufasha. Amahoro n'imigisha y'Imana bibane namwe muri iki kiganiro. Urakoze Jonathan. Reka twibutse inshuti zacu ibyo twavuze mu kiganiro cy'ubushize kwa kabiri tariki 29, nubwo twakoze n'ikindi nyuma, ariko kwa kabiri tariki 29 utu n'utundi twari tugizwe n'amakuru y'ingenzi nk'uko bisanzwe mu cyumweru, aho twarebye ukuntu FPDMI Kagame ikomeje gukirana n'amateka y'igihugu. Aha twarebye ukuntu ku isabukuru ya 58 ya demokarasi na repubulika byabaye nk'aho nta cyabaye kandi Kagame yitwa perezida, ibyo akesha uwo munsi n'ibyawubayeho. Twarebye ukuntu habayeho iyimikwa rya Musenyeri Antoni Kambanda Archevêque wa Kigali, aho mu ijambo rye twagaye yabwiye Kagame umwicanyi kabuhariwe ati muri impano y'Imana yahaye u Rwanda na Afurika, akaga bivuye mu kanwa k'umuntu nk'uwo nguwo. Ndetse muri Kiliziya Kagame yibasiye by'umwihariko haba mu Rwanda ndetse no mu duce twa Kivu. Twarebye kandi ukuntu irondabwoko muri Miss Rwanda muri 2019 byambitse ubusa FPDMI Kagame, ukuntu bya bindi babeshya byanda umunyarwanda nyine byagaragaye ko ari nk'uko tujya tubivuga ko ari kubeshya abantu,
kubeshya abantu n'amahanga, kubeshya abanyarwanda n'amahanga. Twarebye kandi ukuntu FDLR MRNDCD ukuntu muri ino minsi ifite ingorane, aho abayobozi bakuru batawe muri yombi, nako ntibisiba ariko noneho byarushijeho. Turavuga tuti amaherezo ni ayahe kuri ino shyaka mu by'ukuri riri aho ngaho rimaze imyaka n'imyaka ngo bakora urugamba, ariko urwo rugamba buri gihe rukaba urwo gutaha bakabajyana kubamurika nk'amatungo imutobo. Indi ngingo twaganiriyeho ni ukuntu FPRDMI Kagame ikomeje kurega FPRDMI Kayumba gutegura ibitero ku Rwanda ngo ifatanyije na FDLR MRNDCD. Tureba ukuntu ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nabwo noneho bwabigiyemo bukabishimangira. Ibyo rero twarabiganiriye turasesengura, kandi iyo nkuru iranakomeje turanayiganiraho mu kanya, kuko ibyo bintu byari bimaze bitegurwa iminsi bitegurwa bigaragara mu by'ukuri bica amarenga, bamwe babifata ukundi. Aha nakwibutsa ku itariki 31 z'ukwa 12 Jonathan yaza kunyibutsa neza, nako raza kugira wenda icyo bivugaho kuri iyo tariki ya 31 z'ukwa 12 2018, uyu munsi wa nyuma rwose w'umwaka wa 2018. Raporo ya Loni yarasohotse ivuga ngo ingabo za Kayumba ziri muri Kivu y'Amajyepfo. Iyo raporo ya Loni rero iza ishimangira mu by'ukuri inkuru nyinshi zari zimaze iminsi zinyura mu binyamakuru bya FPRDMI Kagame, arizo za Rushyashya ndetse n'ibindi nk'igihe, bavuga nyine ngo bugarijwe n'izo ngabo ngo za Kayumba Nyamwasa, ngo ufashijwe n'u Burundi, ufashijwe na Uganda. Ibyo aho byerekezaga nyine ni nacyo kibigaragaza aho nyine byaganishaga, ndetse ku buryo budasanzwe Jonathan, ku buryo budasanzwe mu ijoro iyo tariki ya 31 z'ukwa 12 irangiye rwose muri iyo minota ya mbere nyine, mu gihe umukuru w'igihugu yifuriza abaturage be umwaka mwiza. Muri iryo joro rero Kagame mu ijambo rigufi cyane ku buryo budasanzwe ry'iminota 3 irenga gato yaravuze ati igihugu cyugarijwe na RNC na P5. Yarazi neza nyine akazi amaze iminsi akora aho ngaho, ntababishidikanya akazi amaze iminsi akora nyine. Ayo maraporo arasohotse, aje ashimangira ibyo amaze iminsi yandikisha mu binyamakuru bya DMI, ari byo bya Rushyashya, bya Igihe n'ibindi byose, nta na kimwe gisigaye kitarigaruye na DMI. Noneho bamwe barishima Jonathan, aba bapfu barishima ngo yatuvuze. N'ubu harimo bakibigishimira nka Ali Abdul Karim kwa gatanu ushize, arishimye cyane ngo rwose ngo bererekana ko tumeze neza, ko dukaze cyane, ngo ntiyajyaga avuga RNC, ngo ntiyajyaga avuga Kayumba, ngo ariko ngo yaratuvuze ngo bimeze neza. Nta kimeze neza rero, kuko yari afitemo inyungu zaho yaragejeje nyine gupanga kwe. Arangije rero nk'uko byagaragaye izo manda ubu zirasohotse, ariko buriya n'imanza zizacibwa. Bazashyira aho ngaho ku rubuga bariya tuvuga bagiye, bariya bahoze ari muri leta majoro ya Kayumba, bariya ba Nkubana, ba Majoro Emmanuel Nkubana, ba Poro n'abandi ba Rubagumya, abo bose n'abandi n'abariya bariho bafatwa muri FDL bazabazana aho ngaho none bavuge bati bashinje Burundi, bashinje Uganda, kuko niho bigana, binyuze muri Kayumba no mu mikorere ye idahwitse n'abandi bameze nkawe. Uragira icyo uvugaho Jonathan, kuko biracyari nayo nkuru muri nkuru zikivugwa n'ubu ngubu. Nibyo rero twavuze, inkuru nyamukuru y'icyo gihe yari igice cya mbere kino tugiye kureba, no kuba FDI na P5, ibibazo bidasobanutse by'ikondera libre, ibibazo nako bisobanutse by'ikondera libre, n'ibisubizo bya nyirarureshwa bya bahunga ba MRNDCD. Icyari igice cya mbere twakirebye icyo gihe. None
noneho uyu munsi tukaba turi burebe mu gice cya kabiri inkuru nyamukuru nyine igice cya kabiri cy'iyo FDI na P5. Jonathan rero inkuru turi buhereho uno munsi nanone ni za manda zo gufata abantu, za mpapuro zirakomeje nk'uko wabibonye ejo bundi niba atari ejo Rusesabagina noneho baravuze nawe ngo basohoye impapuro zimufata, ndetse na Sankara twahoranye muri RNC, Nsabimana Calixte Sankara nawe twahoranye muri RNC nawe ngo izo mpapuro zasohotse. Ibyo byose birakomeje, hari benshi zizasohoka mu by'ukuri. Ijambo ni iryawe Jonathan. Icyakora akandi kantu nagira ngo nongereho Jonathan, nagira ngo nongereho ni amagambo ya Dan Munyuza reka nk'inkuru yasohotse ejo irimo nyine amagambo ya Dan Munyuza yabivuze henshi, ariko nasoma kino gatoya cyane kino kinyamakuru Igihe, ikinyamakuru cyasohoye inyandiko ejo tariki ya 5 ifite ino nyito: u Rwanda rwizeye ubufasha bwa Interpol mu guta muri yombi abarimo Kayumba Nyamwasa. Inkuru yo yanditswe na Ferdinand Maniragaba ejo ku itariki ya 5 Gashyantare 2019. Akitangira nyine yerekana ifoto ya Dan Munyuza ngo ari muri conference ya 24 ngo y'akarere, ubanza bari mu bantu b'inzego z'umutekano, ndumva ari ibyo ngibyo. Inyandiko yatangira igira iti umuyobozi mukuru wa polisi y'u Rwanda IGP Dan Munyuza yatangaje ko bari gukorana na polisi mpuzamahanga Interpol kugira ngo hatabwe muri yombi abakekwaho gushaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Hashize iminsi havugwa amakuru y'impapuro leta y'u Rwanda yatanze muri Mutarama uyu mwaka zisaba itabwa muri yombi ry'abantu batandukanye bakekwaho ibyaha byo guhungabanya umutekano. Mu bavuzwe harimo Kayumba Nyamwasa wigeze kuba umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda akaza guhungira muri Afurika y'Epfo. Raporo z'impuguke za Loni iherutse kugaragaza ko Kayumba Nyamwasa n'ishyaka rya RNC bafite umutwe w'inyeshyamba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ushaka gutera u Rwanda. Mu bandi bavuzweho gushyirwaho impapuro zisaba itabwa muri yombi ryabo harimo Paul Rusesabagina na Nsabimana Calixte Sankara bakekwaho gukorana n'imitwe ihungabanya umutekano. Mu kiganiro IGP Munyuza yagiranye n'abanyamakuru kuri uyu wa kabiri nyuma gato yo gufungura ku mugaragaro inama nyafurika ya Interpol, yemeje ko impapuro zatanzwe ariko yirinda gutangaza amazina kuko hari abagikorwaho iperereza. Jonathan rero uyu Dan Munyuza ni umwicanyi kabuhariwe Kayumba yatoje, yari umwana we none niwe umuhiga. By'isi nyine ntibyoroshye. Ijambo ni ryawe Jonathan. Urakoze Joseph kuri iyi introduction uduhaye. Mu by'ukuri ibyo wavuze byose nta icyo tutavuzeho, nta n'icyo tutari twaravuze kuva na mbere, ahubwo ibi ngibi byabaye mu by'ukuri twari tubitegereje. Uranyumva Joseph? Ndakumva neza Jonathan. Twari tubitegereje cyane kubera ko twagiye dusobanura mu buryo bwimbitse imikorere yatumye dutandukana na RNC, imikorere ya Kayumba na bariya bateruzi b'ibibindi yakoresheje kugira ngo basenye RNC, cyane cyane bishingiye ku myitwarire y'ibintu bya gisirikare ngo no gufatanya na FDLR. Turabyanga, tubabwira ko ibyo bintu bitari byo, binyuranije n'amahame ya RNC. Bumva ko rero ngo twebwe
badashaka ko ngo bakora intambara n'ibindi bijyanye nabyo. Turatandukana, aho dutandukaniye ariko dushyira ukuri hanze ko kwari kwihisha inyuma y'ibyo byose, cyane ko n'ibyo banabeshyaga nta n'ibyo bari bashoboye, nk'uko twabitangaje no mu kiganiro gishize. Ariko ikigenderewe ubu ngubu, impamvu tuvuga kuri aya maraporo, kuri iyi raporo ya Loni, y'impuguke za Loni ku ijambo rya Kagame na mandadare zakurikiyeho. Hari igihe abantu bicara bakabeshya bakibwira ko abanyarwanda ari injiji zidasobanukiwe uburyo ibintu biba bikorwa n'uburyo twagiye tubivuga, bakibwira ko ibyo bagenda babeshya kugira ngo babashe kubona amafaranga mu mpunzi, ko ingaruka zitagomba kuza. Ibi byose twari twarabivuze. Itariki 31 z'ukwa 12 umwaka ushize, mu mpera z'umwaka, nibwo iyo raporo ngira ngo yasohotse. Isohoka ikurikiranye n'ijambo rya Kagame mu buzima bwe, aho noneho yatangaje agira ati igihugu kirugarijwe n'abagizi ba nabi aribo RNC na P5. Ariko kubera iki? Kubera yari azi ibiri muri iriya raporo ya ziriya mpuguke, yari azi ibigiye gusohoka, kandi iryo jambo rikaza rivuga ko bafatanije n'ibihugu by'ibituranyi, nk'uko twabibonye muri iriya raporo, nk'uko ibinyamakuru byo wari umaze kubivuga byandika ko Uganda n'u Burundi ngo byari bibafashije. Noneho wareba ukibaza utese ibi ngibi mu by'ukuri abishimira ngo Kagame yabavuze, bumva yabavuze neza mu by'ukuri ku buryo bishima ngo Kagame noneho yatuvuze, ngo ubwo ngo ni ukuvuga ko dukomeye, ngo ubwo yanavuze Kayumba. Rero ni imaze kubashyira ku karubanda, abakoreye za mandadare, arimo arabarega ibyaha by'iterabwoba, bakavuga ngo yabavuze. Aha rero igitangaje ni uko biyumvisha ko ababakurikira wenda ari abantu babaswa batumva cyangwa badasobanukiwe n'uburyo ibi bintu byose, uburyo Kagame abikora. Ntabwo Kagame ari igicucu, arakora akoresheje abantu bari etamajoro ya Kayumba, nako bari etamajoro bari DMA ya Kagame, Kayumba ayigira etamajoro ye. Ibyo byose yateguraga, ibyo yakoraga cyakorwaga na Majoro Nkubana na Rwarinda na Apollo Rubagumya. Abo bose bari i Kigali, amaraporo barayatanze. Abandi bo muri MNDCDR bamaze gufatwa cyangwa se banatashye, mu by'ukuri bajyanye ibintu byinshi by'ayo mabanga yabo. Ibi twabivuze mu bihe bya mbere mu myaka 2 ishize, tuvuga cyane cyane kuri biriya bintu byakorwaga mu nkiko by'urubanza rwo kwa Rwigara n'urwa Madame Ingabire. Ibiriya byose byari bifatanye n'ibi ngibi by'abankubana, kugira ngo kuko Kagame abona akantu gato akabasha kukuririraho agahinda ibinyoma bifatanye n'ako kantu gato, cyane ko aba afite ibimenyetso by'uzabyemeza. Urantangaje rero aho uvuze ngo Abdul Karim ngo yagiye kuri radio ngo aravuga ngo ahango ntimwumva se noneho ko Kagame yatuvuze. We ni nka wa muntu babwiye bati dore wiyitumyeho, arangije akozamo intoki ati yampaye
ashyira ku mazuru ngo yumve niba ari byo koko, ashyize ku mazuru yumva biranuka, akubita ku munwa avuza induru. uwo nawe ameze nk'uwo muntu babwira ko yitumye kuri we, yarangiza agashyira mu kanwa. baramubwira bati Kagame arimo arabakorera amaraporo yo kubafata kandi afite ibimenyetso, dore ko na Loni yari imaze kubitanga. Ati ntacyo Kagame yatuvuze. icyo ni ikikwereka imitekerereze y'aba bantu ahantu igarukira. imitekerereze igoramye. Urashaka ko ari abanyamashuri batari abanyabwenge, Jonathan? Ni abanyamashuri wakabimenye, wabimenye. Abo ni abo nyine twita abanyamashuri ariko batari abanyabwenge. Ibintu byabo bahora aho ngaho babeshya, biyemera mu bintu kandi badashoboye. Maze rero ibi byose ingaruka ni iyihe? Nubwo wumva bigira bityo ukumva biravuga aba n'aba, ariko bigira ingaruka kuri opozisiyo yose. Kubera iki? Kubera ko baba barashyize ikinyoma gikomeye muri opozisiyo, babeshya intambara, babeshya ibikorwa badashoboye, hanyuma muri uko kubeshya bigatuma abantu bagenda bacika intege mu mikorere y'ibyo bakagombye gukora. Aha rero ni ukuvuga ngo abanyarwanda nibakanguke, bamenye neza ko guhora mu kinyoma cyangwa mu babasahura bakwiye kubireka, ahubwo bakareba neza ko uko Kagame ateye n'uko atekereza n'abakoresha, cyane cyane bakagerageza kwirinda FPR-DMI Kayumba iri muri opozisiyo na MRND-CDR iri muri opozisiyo, kuko niyo izambije ibintu byose twari twarubatse twibwira ko bishobora gufasha abanyarwanda. Joseph, wasubirana ijambo. Ndagushimiye Jonathan. Iriya nkuru yindi nayo ivugwa yuko Kagame yashyizwe ku isonga rya East African Community, mu gihe ari ku isonga mu bahumanya umwuka muri aka karere, yicamo abantu, yicamo abanyarwanda, yatoteza n'abandi, yajya yica n'abanyamahanga, byose akabikora, agasahura za Kongo, akateza intambara. Nubwo Kongo itari muri uwo muryango, ariko ibyo byose bigira ingaruka kuri uwo muryango. Kagame rero yatorewe kuyobora East African Community kuko ni nyine uyiyobora, ni umwe afata umwaka undi agafata umwaka mu bihugu biyigize. Cyari igihe cye, ariko yari yavuze ngo nta mwanya wabyo afite, arangije yisubiraho kugira ngo ajye kuroga bihagije. Nk'uko tumaze iminsi tubiganira hagati yacu nk'abamambure ba Bishakwe, tumaze iminsi tuvuga tuti East African Community, uriya muryango uhuza ibihugu byo muri Afurika y'Uburengerazuba urageraniwe mu myaka ya za 77 gutyo, aho umunyagitugu w'umusazi Idi Amin Dada nawe yabaye intandaro ikomeye mu kuwusenya, nubwo hari n'ibindi bibazo, ariko niwe uruhare runini ruhabwa. Kagame rero nawe w'umunyagitugu uri umusazi, na by'ukuri nabyo ni ukuri, umeze nka Idi Amin, ufite nk'ibye Idi Amin, dore ko nawe nta myanya atagiyemo, akarushaho nyine gukora amahano. Yategetse umuryango wa Afurika, yategetse uriya muryango nyine wa Afurika y'Uburengerazuba n'ibindi, yiyambitse amapeti, nta bintu atakoze, nyine yarayakundaga nk'uriya wundi nyine wo mu Rwanda umeze nka we. Ibyo byose rero byaje gusenya uwo muryango, biteza intambara ya Uganda, nako yabaye intambara y'akarere mu by'ukuri, kuko za Tanzania zagiyemo. Amaherezo y'umusazi wacu nayo ashobora kuba yo ngayo. Ziriya za mandadare mu by'ukuri si zo gusa, twabivuze, nabivuze, wabivuze, si zo gusa kubangamira abatavuga rumwe na leta y'agatsiko, leta ya FPR-DMI Kagame,
ni n'izo kugira ngo bashyire mu bibazo nako bongera ibibazo mu mibanire y'u Rwanda n'u Burundi n'imibanire y'u Rwanda na Uganda, kuko bari bamaze iminsi nyine bikoma ibyo bihugu byombi ngo bifasha izo nyeshyamba. None bagize n'amahirwe nako bibamo kenshi amanyanga atagira ingano. Noneho ni raporo ya Loni zibivuga ibyo Kagame ariho akama nyine, dore ko akunda ibibi cyane, yaba yabipanze ibibi nibyo ariho akora. Wavuze uti yari Abdulkarim nyine nako twembi twavuze ukuntu yishimiye ayo mahano, ngo Kagame yabavuze mu izina. Ni akaga. Dukomeze Jonathan, twigire ku ngingo ya kabiri, tuzatubigarukaho ibyo bindi, kuko ibyo bintu bya za mandadare n'umwuka mubi mu karere ni inkuru izakomeza, tuzayigarukaho rero tureba naho ibintu bigeze. Tujye ku nkuru nyamukuru, FDI na P5 na P5, ibibazo bisobanutse bya Ikondera Libre n'ibisubizo bya Nyiroreshwa bya Bahunga ba MNDCD. Igice cya kabiri rero tugitangire Jonathan, turebamwo ibibazo bya FDI inkingi mu kwibuka abahutu bishwe na FPRDMI, n'ibibazo by'ubufatanye hagati ya FDI inkingi na Kayumba Nyamwasa uregwa kuba ku isonga mu batsembatsembye abahutu. Mbere yo kugira ngo dutangire rwose Jonathan, agira ngo nshyireho akawudiyo, ni akawudiyo k'iminota 3 n'igice, aho umunyamakuru Mukarugomwa Agnes abaza nyine Bahunga kuri icyo kibazo cyo kwibuka abahutu, avuga ati Ingabire ajya Gisozi mu kwa 10 2010, ndumva ko hari mu kwa 10 sinibuka neza, muri 2010 ibyo ari byose, ati ajya ku Gisozi, banza hari mu kwa mbere, ati Ingabire ajya ku Gisozi ku rwibutso, akavuga ko n'abahutu bagomba kwibuka. Muri ayo magambo afite amagambo yakoresheje tuza kumva. Hahindutse iki nyuma y'imyaka 9 mumaze Ingabire nyine yaragiye akanafungwa, ndetse ntiyamaze n'igihe adafunzwe? Imyaka 9 rero ishize, mwebwe uko kwibuka mwakugenje gutereka twumve. Madamu Ingabire Umuhoza Victoria akigera mu Rwanda hari ijambo yavugiye ku Gisozi. Biragaragara ko inzira y'ubwiyunge ikiri ndende, iracyari ndende, kandi koko urebye abantu bishwe muri iki gihugu ntabwo ari ikintu cyahita kirangira ako kanya. Nanone niyo urebye usanga nta ngamba ya politiki ihari ifatika yo gufasha abanyarwanda kugera ku bwiyunge, kuko nk'ubu hano turareba kuri uru rwibutso ruragarukira mu by'ukuri ku bantu bahitanywe n'itsembatsemba, ku itsembabwoko ry'Abatutsi. Haracyari uruhare rundi rw'itsembatsemba ryakorewe Abahutu, kuko nabo barababaye, abantu babo bishwe, nabo baravuga bati mbese ibyacu byo bizagerwaho. Kugira ngo rero tuzagere ku nzira y'ubwiyunge, nuko ako kababaro ka buri wese tukumva. Ni ngombwa ko Abatutsi biciwe, Abahutu babishe babyumva kandi bemera ko bagomba kubihanirwa. Ni ngombwa ko abantu baba barishe Abahutu nabo bumva ko nabo bagomba kubihanirwa. Kandi ni ngombwa ko Abanyarwanda mu moko yacu tuvamo anyuranye kumva ko tugomba gufatanyiriza hamwe mu bumwe, mu bwubahane, tukubaka igihugu cyacu mu mahoro. Ikituzanye rero no kugira ngo dushake uburyo dufatanyiriza hamwe gutangira iyo nzira y'ubwiyunge, dufatanyiriza hamwe gushaka uburyo akarengane gacika mu gihugu cyacu, gufatanyiriza hamwe gushaka uburyo Abanyarwanda twese tubaho mu bwisanzure mu gihugu cyacu. Murakoze. Avuga ati ndabona urwibutso rw'Abatutsi ariko rw'Abahutu sindabona, wenda mvuze mu magambo yanjye ariko ntekereza ko ari ushyize mu buhine ari byo ashaka kuvuga. Ubu hashize imyaka 9 agiye, icyo kibazo yabonaga hari icyo cyahindutseho kugira ngo tumenye nibura ko hari ikintu koko ishyaka ryaba ryarazanye. Icyo kibazo yabonaga kijyanye no kwibuka, hari cyahindutseho. Urakoze cyane. Aho ngaho nagira ngo wabivuze ko magambo cyinshi ashaka kuvuga, ariko magambo yaravuze ati ndabona yuko hari urwibutso
bw'abo bantu. Ariko rero abandi bantu batarabona ubutabera ni abahutu, ababishe bagomba nabo kujya mu rukiko. Aho rero kuko niko aho hungutseho iki iyo nambaga bya rubanza nanone nuko kubera uko dukora kubera kampanye twakoze kubera urwo rubanza nanone uzi ko babimuhaniye ngo ko yapfobeje jenoside, ariko yageze mu rukiko rwa Afurika ibyo bavuze ko atari byo ku kintu yavuze nuko umupolitiki ashobora kubikora, n'undi wese ashobora kuzavuga ati yewe ibyo mu ndega ntabwo ari byo, ko hari urukiko rwa Afurika rwerekanye ko ibyo ntari ukumbeshya. Ariko ibyo biracyari mu magambo, mu bikorwa mu cyo yifuzaga hari ikintu cyahindutse ku buryo nyine wavuga uti wenda kuva bivuze imyaka 9 irashize hatangiye ibikorwa bigenderera nabo bahutu kuririra babo. Biteye agahinda nyine ko batarabigeraho, naho tuganisha uko mu bintu byerekeye kugira ngo bizashoboke dushaka kugira ngo tuzagere ku butegetsi, ni nacyo politiki zibereyeho, kugira ngo ujye mu mwanya ushobora kugira ngo ushyire ibintu mu buryo. Aho ngaho niho mvugira ko twebwe mu bituri imbere mu icyo kintu ni icya mbere kiri kuri porogaramu yo kugira ngo kuko abanyarwanda kugira ngo bashobore kubana nuko agahinda ka buri muntu kemerwa. Muri porogaramu rero nuko bigomba kugenda, nuko abantu bose bagomba mu ishyaka ryacu nanone uribuka ko ntuza tubikora n'andi mashyaka tukibuka abantu bose uko niho. Jonathan wumvise ko avuga ngo ibyo byose bizatungana nibamara kugera ku butegetsi, nibamara kubugiranaho na Kanywa Musayi Kayumba Nyamwasa, uko azabigenza nyine uraza kugira icyo uvuga. Ariko mbere yo kugira ngo rwose ufate ijambo, reka ndebe ukuntu muri ayo mayida y'amagambo ya Bahunga wari kumwe mu bamubaza na Mukarugomwa Nyesi ariwe Vestine Umugwaneza, yabaye rwose nk'uzamura nk'uhosa roto ati nko kuvuga ati vuga ibintu ureke gukomeza ayo macenga ayo mayida, reka twumve ukuntu nyine uwo Vestine FDU mu by'ukuri mutinya ibyo kwibuka kubera ko muri kumwe n'abicanyi muri P5. Reka tubyumve. Nyamara Bwana Bahunga, hari ibyo abanyarwanda batwandikira, hari n'ibyo tugenda dusoma hirya no hino. Hari abagira bati nyamara abantu muri FDI batinya kuvuga ikibazo cyo kwibuka abantu bishwe, abantu bo mu bwoko bw'abahutu bishwe muri jenoside, kubera ko abantu bari kumwe muri P5 bagaragaye muri ubwo bwicanyi. Ubitekerezaho iki? Ntabwo ari byo, kuko kwibuka nk'uko nakubwiye mu bantu bajya kukwibuka uyu mwuga RNC, mu bantu babitewe RNC ntabwo njya hano mu Bubiligi na FD baba bahari. Donc ku bantu turi hanze ntabwo icyo kibazo ntabwo gihari, ni cyo kwibuka nubwo tukwibukira hamwe n'ikibazo, ntabwo ikibazo gihari. Ari ikindi kandi nuko hari abantu nyine nabyo nibaza iyo ntuza ikintu abantu babitekereza kuvuga ko FDU kubera ko iri kumwe n'abariya ntabwo ifite ingufu zihagije, ntabwo yafirima bihagije, kubakurura. Njye numva bibaje ko ntuzanimba ari nk'agasuzuguro, ko nta bwenge dufite abagukora kujyana nk'umwana. Ibyo birambabaza cyane. Nzi ko dufite abantu bahagije, bize bihagije, batinyutse bihagije, bafite ingufu zihagije, udashobora kugira ngo ukure nk'ukuri umwana. Jonathan rero wumvise abadamu bamubaza ibibazo bisobanutse, agatanga ibisubizo birimo amayida mu magambo biriya ni Langue de Bois. Ariko rero bamubajije, Jonathan ijambo ni ryawe, cyane cyane ko icyo kibazo cyo kwibuka ni ikibazo uzi cyane muri ibyo biyitirira ngo byiswe bya P5. Niwe wanabizanye, itaraba niyo P5 nayo dukunze kuvuga ko ari baringa, ko banayizanye bari bafite gahunda yo gusenya mu by'ukuri kurusha iyo kubaka. Icyo kintu rero cyo kubaka nako cyo kwibuka gisigaye cyaranabananiye, turaza kureba uko bukeye we akibona we wanatangiranye nabyo, ntabwo ari nk'abahunga mu by'ukuri ubyumvira hirya ibyo byo kwibuka. Turaza kumva aho icyo bivugaho. Jonathan ijambo ni ryawe.
urakoze nanone Joseph, birababaje cyane kumva aho uyu musaza arimangatanya ry'iminwa mu bintu atanasobanukiwe mu by'ukuri atazi. Bamuhaye umwanya mu gutegeka FDU ariko bigaragara ko amateka yayo n'ibyagiye biba mbere y'uko afata uyu mwanya nta na kimwe yakurikiye, cyane ko abamubanjirije ari bo babukeye bo banemera ko byabananiye, cyane ko na bamwe mu batutsi bo muri RNC batabyemera ndetse n'abo mu mahoro batabyemera ibyo kwibukira hamwe. Biheruka tukiri muri RNC ari twe twageragezaga kugira ngo duhuze ibyo bintu tukanahangana n'abarwanya cyane cyane abatutsi bo muri RNC no mu mahoro barwanyaga kwibukira hamwe bavuga ko ngo ibyo bidashobora kuvangwa. Ikindi hano urumva aho Vestine amubajije ikibazo gikomeye amubaza ko babona abantu babandikira bafite n'ibyo nabo ubwabo bagenda basoma bababwira bati iki kibazo cyo kwibuka kuki mugitinya, aho si uko mufatanije na bamwe mu bakoze jenoside y'abahutu, cyane cyane ho baranatunga urutoki bakanavuga Kayumba Nyamwasa. Ibi rero bahunga arimo arimanganya ngo byarabananiye bo baranabyemera, kandi mu by'ukuri sinibaza bahunga nta nubwo aramara, hari umwaka yari yamara abaye umuyobozi se, uwo yasimbuye bukeye we yanavuze ko byabananiye, kandi nibyo koko ntabwo bishoboka kuko byabananiye kuko ukwemera kwabo ariko guteye, ari nacyo twahuraga muri izo ntambara tuzi. Ese niba mwumva ko abahutu n'abatutsi badashobora kwibukira hamwe abantu bishwe, rero nkubaze n'ikindi kibazo, ibyo bintu byo kwibuka si ukuvuga ko batumvikana, kuko kwibuka ni ukwibuka abantu bapfuye. nkeka ko ari ukuvuga ko niba abantu batibuka amatariki amwe ntibabyemeranyeho, ni uko batemeranywa n'abantu bapfuye abo ari bo n'icyabishe. ni ibyo koko, ni naho impaka nyinshi zihera. Ntabwo abantu bumvikana ku bantu bapfuye abo ari bo, ntabwo abantu bumvikana ku bantu bagomba kwibukwa abo ari bo, ntabwo abantu bumvikana ku bantu bagize uruhare mu marorerwa yabaye mu Rwanda. Ikintu cya mbere, bamwe baragira bati tugomba kwibuka abantu bazize jenoside yakorewe abatutsi. Ubwo abo ngabo ni benshi mu batutsi na bamwe mu banyamahanga babashyigikiye. Abandi bakagira bati tugomba kwibuka abantu bose inzirakarengane, kuko nta n'umwe wagombaga gupfa, bishwe. Abenshi bakaba ari mu bahutu bavuga batese abantu ingabo za FPR zishe kuva muri 1990 kugeza n'ubu ngubu bamwe bagipfa, abo bantu bo kuki batagomba kwibuka? Aho ngaho nkeka ko ariho impaka nyinshi zituruka. Kuri twe rero turavuga tuti ubwicanyi bwakorewe abahutu ni ihame bwabayeho, ariko ibibazo bya jenoside ni ibibazo bireba amategeko mpuzamahanga. Hari abantu bateganijwe bahawe ubwo bubasha bwo kuba batanga inyito ku bwicanyi, cyane cyane ku bintu bireba jenoside. Ubwo bubasha turabwemera, twemera ko Loni ariyo ishobora gutanga iyo qualification cyangwa se inkiko Loni yahaye umugisha. Niyo mpamvu twavuze tuti turabizi byabaye, ntabwo dukeneye ko hari ubitwigisha, les faits sont là, ariko kubyita izina birenze ububasha bwacu. Kubyita izina
reka tubirekere abantu bahawe ubwo bubasha, nka kuriya mbese muri kiliziya gatolika uvuga uti igitangaza nakibonye ariko ntegereje ko ababishinzwe bazabanza kubyemeza. nkaba mbona rero kwirirwa umuntu avuga ngo arajya kubivuga mu nzu cyangwa kuri za murandasi wenyine ntacyo byongera kuri icyo kibazo, ahubwo twari dukwiye kwegerana tukotsa igitutu abo ngabo bashinzwe gutanga inyito, tugasaba ko ibintu byasabwe muri mapping report, ziriya nkiko mpuzamahanga zasabwe, zajyaho zigatanga inyito. naho ibyo kugira ngo dushake gusimbura iyo miryango ngo ni twebwe dutanga inyito, tuzabivuga ariko ntacyo bizahindura. nitwotse igitutu twishyize hamwe iyo qualification itangwe, naho ibyo kuvuga ngo turishimisha twebwe turatanga iyo qualification bibe birangiye ntacyo bizahindura. ariko se Joseph ntubona ko kiriya kibazo cy'iyo nyito y'ubwicanyi bw'abahutu ari ikibazo cy'ingorabahizi? iyo ubona nk'ukuntu ruriya rubanza mpuzamahanga, ruriya rukiko mpuzamahanga rwa TPR rwagize rutya rugakora nketi ku bwicanyi bw'abahutu, bageraho bakazizimiza, wavuze iyo raporo Gerson, vuga raporo Gareton, ibyo ni ibintu byose byagiye bisa naho bigiye gushyira ikibazo hejuru, bikongera bikahasa naho babihwika. ese utera Jonathan yumva icyo kibazo cyo kwibuka cyo bukeye rwose aremera ko gihari kandi biri mu gihe nk'uko wabivuze, kuko bukeye yatangiranye natwe icyo gikorwa gikomeye cyagukomotse mu by'ukuri, kikaba icy'ishyaka ryose rya RNC, bityo tugafatanya kugikwiza mu bo dufatanya. igikorwa cyiza cyane ubundi, ariko kigoranye kigihura n'izo za ideoloji za MNDCDR nayo igira agahenge gato igatangira guhakana jenoside yakorewe abatutsi, cyangwa n'udutsiko tw'abatutsi natwo tw'aba extremiste bashaka kuvuga ko umuhutu wese ari umwicanyi. ibyo bibazo rero mu by'ukuri utwo dutsiko twombi twa MNDCDR na FPRDMI nitwo twashenye igihugu, ari natwo dukomeza gutera izo za tension zose. Jonathan rero wumvise bukeye kuri icyo kibazo cyo kwibuka, ariko agakubita ati n'inyito rero, inyito yonyine nawe yigira ubwoba. bariya badamu mu yandi magambo iyo bavuga bati aba bagabo ni ba bwoba bo muri FDI, Ingabire yaragiye aremera ibifungirwa ariko mwe muri ba bwoba kandi muba hanze. Jonathan ubanza bafite kuri badamu. Jonathan rero ndakumva Joseph, rero ntabwo sinzi niba ari n'ubwoba, ahubwo bituruka ku mibare yabo bafatanije barimo abo ba genosideri. uzi ko byababereye n'ikibazo, niwe wahoze utubwira uko mu nama bigeze gukora ngo babahunga bakabwira abantu ko badashobora ikibazo bafite, badashobora kwitandukanya na RNC, badashobora kwitandukanya na Kayumba kubera ko bafatanije. aho rero urumva mu by'ukuri ntabwo nibaza ko ari ubwoba, ahubwo ni imibare ya bya bindi duhora tuvuga. abo bo muri MNDCDR bibwira ngo abatutsi bari wiki nka Kayumba n'abo ba Micombero na ba Rutabana, cyane Rutabana utanemera n'iyo jenoside y'abahutu ngo yumve ko bashobora no kwibukira hamwe, ugasanga baribwira ko babakoresha. abo batutsi nabo bakavuga bati aba bahutu harimo abajenosideri, dushobora natwe kubakoresha. bakaba muri iyo mibare, ukibaza aho bizanabageza. ahari naho wumvise aho bahunga avuga ngo icyo bagamije ni uko bafata igihugu ngo ubundi ngo bagashyiraho inkiko zibacira imanza. none bazafata igihugu nibarangiza bishyirireho inkiko, zibacira imanza? babasabye se ubu? ni iki gituma ushobora gutinya cyane cyane nk'abahungu navuka muri Giti? reka wenda turaza kubigarukaho, ariko nibaza ko icyo kibazo kibaremerera cyane cyane ko iki kibazo cyo kwibukira hamwe Kayumba ari ikintu yarwanije, anagishyiramo ba Condo
bagenda babirwanya ku buryo twabikoze mu ntambara itoroshye. Ubundi mu by'ukuri twabitangiye ahangaha bifite imbaraga, dufatanije na Marara na Jean Umulisa, hari n'abandi b'abahungu b'abasirikare twari twaragiye dufatanya. Twabanje kubaka asosiyasiyo y'abasirikare bacitse ku icumu rya FPR. Ibyo byose twagiye tubikora, dushyiraho n'icyo gihe cyo twibukira hamwe. Twagiye tubijyaho inama, dushyiraho no kwibuka ingabo, tuzibukira hamwe, turanabikora. Ibyo byose bigenda Kayumba bishyiramo kidobya, agenda adushyiramo amacakubiri. Ahangaha ibintu bigenda biyoyoka. Wakwibaza utese ni iki gituma Kayumba ibyo bintu bicyaduka yamye abirwanya? Yabirwanije kuko byamufatagaho, kuko niwe wari kuri top. Ubwicanyi bwose bwa Kagame bwasohoreraga muri Kayumba. Mu bikorwa byose by'ubwicanyi bwakozwe mu gihugu, yaba ari ubwicanyi bwakorewe abasirikare ba RPA kuva intambara igitangira kugeza irangiye na nyuma yaho, kuko hari abandi bagiye bicwa, haba ari abaturage baba abahutu bishwe cyangwa se abatutsi bamwe na bamwe bagiye bicwa, byanyuze mu maboko ya Kayumba. Ibyo Kayumba arabizi. Iyo rero uteruye ikintu nk'icyo cyo kwibuka, ahita yiyumva muri ayo maraso yamennye. Iyo uteruye icyo twari twashyizeho cy'abasirikare, ahita yiyumva muri ayo maraso yamennye. Ahubwo ikintu uri buze kumfasha wenda nituza nabyo kubigarukaho, aho nanashimira bamwe mu basirikare babashije kujya habona bakanavuga, cyane cyane nka Marara ntatinya kuvuga ibyo FPR-DMI yakoze, ntatinya kuvuga ababigizemo uruhare, cyane ko ari ibintu byagiye byica abasirikare bacu benshi, baba bakuru cyangwa abatoya, n'ibyagiye byica abaturage muri rusange. Aha rero nicyo cyari cyatumye dushyiraho n'uwo mutwe w'abasirikare bacitse ku icumu. Barawurwanya mu by'ukuri, badushyiramo ibibazo by'amacakubiri, turabireka, turabihagarika, nza gukomeza nyine ibyo bintu byo kwibukira hamwe mu ntambara itoroshye n'uyu munsi wa none. Ariko twagerageje kubikomeza, aho dutandukaniye birabananira barabireka, kubera ko mu by'ukuri ntabwo byari bigishobotse, kuko urebye ni twebwe dufatanije na Dr Theogene wadushyigikiye nk'umuyobozi mukuru, icyo gikorwa kikabasha gukomeza gukorwa. Byasigaye rero mu maboko y'abadabifitemo inyungu, ahubwo bumva ngo ko bazafata igihugu ngo bakabona gukemura ibyo bibazo by'abicanyi. Wakomeza Joseph. Urakoze cyane Jonathan. Reka noneho kwibuka mu by'ukuri n'ibikorwa by'ubwicanyi, kuko uba wibuka bande, wibuka bishwe. Nta kuntu wakwibuka bishwe utavuze n'ababishe, ntibibaho. Mu by'ukuri ni ibintu bijyanye nk'uko twakomeje kugenda tubiganiraho. Aha rero reka none twongeye twumva ariko yabivuze, aravuga ngo ntibumvikana ku bagomba kwibuka ababishe. Yego, nawe haribukwa abandi. Yego, ntabwo babyumvikana, bishwe n'abandi. Bimaze rero gutera ibibazo cyane, kuko bariya badamu nk'uko ubizi, uriya Musabyimana we ni umu FDI weruye, ariko bariya badamu nabo bafite abantu benshi, niba nabo wenda atari abanyamakuru ariko baherereye kuri FDI, bazi neza ibiba muri FDI. Mu by'ukuri ibibazo baba babaza biri nka bimwe bya mwarimu, baba bazi neza ko ari ibibazo byibazwa n'abanyarwanda benshi n'abayoboke benshi ba FDI, bamaze kurambirwa ubwo bufatanye bwuzuyemo amacenga, bwuzuyemo ibinyoma, butagira n'icyo mu by'ukuri bugeraho, kabone n'ubwo bahunga bavuga ngo twageze kuri byinshi, ngo ntawe ukitwita umujenosideri, nk'aho aricyo cyagomba gutuma habaho ubwo bufatanye. Wumve nawe wenda nimbona akanya ibyo ndaza kubishyiraho. Ariko reka turebe hano Mukarugomwa Agnes,
kuri iriya tariki 26 z'ukwa mbere n'ejo bundi aho yerura nawe akavuga ati Victoire Ingabire Umuhoza nta maraso amurangwaho, ati kuki FDU yasize yifatanije n'abakoze itsembatsemba ry'abahutu. Wose akavuga neza we Kayumba Nyamwasa na DMI arabivuga neza cyane. Tumushime kuko ibyo bintu byo kuvugisha ukuri ni ibintu dushyira imbere nk'indangagaciro yacu, ariko iyo bigeze kuri Rukinamayida mu kuvuga ukoresha langue de bois nk'abahunga nyine abinyuza hirya no hino, ariko ntibizamworohera kuko baramubaza rwose bakongera akamubaza. Reka twumve nanone iki kibazo Agnes yamubajije. Hari rero nk'abajya bavuga bati FDU ryari ishyaka, umukuru waryo umuyobozi waryo wari madamu Ingabire Victoria nta cyaha yari afite uretse ngo ibyo bamugeretseho n'ubwo urubanza rwe rutararangira, nta cyaha yari afite, nta n'amaraso yageraga ku ntoki. Ariko bati abo muri RNC, cyane iyo uvuze RNC igaragaramo General Nyamwasa, kandi benshi bavuga ko ashobora kuba afite amaraso ku ntoki kubera ko ngo ari abategekaga DMI. FDU kuki yahisemo kujya kwifatanya n'ishyaka ririmo abantu bakekwaho kuba barakoze itsembatsemba ry'abahutu? Icyo kibazo ni cyiza cyane nanone kuko abantu bakibazaho. Navuga yuko ko abantu dukorana nabo hari RNC, hari n'andi mashyaka andi utavuze, harimo ishyaka Amahoro naryo. Ibyo turabigeraho nyuma kuko abo baje nyuma, ariko mariage mwahereyeho yari ya FDU na RNC. Sinamenye wari umuhungu cyangwa sinamenye wagiye kurambagiza undi n'umuranga sinzi wari we. Ni ikibazo cyiza cyane kuko birafasha kugira ngo nsubize abantu bazi icyo kibazo. Ni uko RNC ntabwo ari umuntu, ni ishyaka. Ishyaka rero riba ni projet, nk'uko wanakubwiye ngitangira, nubwo ndi umuyobozi ntabwo ndi ishyaka FDU. Ntabwo rero tureba umuntu, tureba ishyaka, tukareba amatwara rigenderaho, tukareba dufite code de conduite twashyizeho tugenderaho. Ikindi kandi ubu niba hari umuntu muri bo ufite ibyaha, twe tuvuga ko umuntu wese wabya presomption d'innocence umuntu yashyira mu Kinyarwanda, ko twemeza yuko ko igihe tuzageraho tugomba kugera, hagomba kujyaho urukiko rutarenganya, buri muntu wese ari nanjye n'undi muntu wagize icyo akora bazahamagara akaza agasobanura ibyo yakoze. Kuki se mugomba gutegereza nk'ubu mwebwe muri hanze, Nyamwasa ari hanze, ndi wenda n'abandi uko muri hanze, ntabwo mwavuga muti hari umuntu ukekwaho kuba yarahemukiye u Rwanda, reka dutange ikirego turi hanze, nk'uko mwagiye kurega Kagame irahebwa, uretse ko nazi nyuma y'icyo kirego cyo cyatanze. Mwamwarigeje namwe kugerageza kumenya niba koko yaba ari umwere cyangwa atari umwere. Ibyo nakubwiraga, ntabwo turi ubutabera, ntabwo turi leta iri mu buhungiro ngo dushyiremo inzego zijya zicira abantu imanza. Icyo ni cyo kibazo gikomeye cyane. Nanone waba ukora nka Kagame watubwiye umuntu yakoze ibyaha dutangire tumwandikeho. Icyo nakubwira ni uko nemeza ni uko umuntu twahuye n'ishyaka dukorana naryo, hari amatwara rigenderaho, hari ibyo twumvikanyeho, hari n'uko tuvuga ko bizagenda nyuma y'uko tugeze ku butegetsi. Ikindi cyane navuze ni ubyerekeye ukuri kw'abere byabaye mu Rwanda ni ukuye. Ibyo bigomba kugira ngo tuzagire amahoro, ifo ko abantu bamenye uko byagenze, kuko buri butegetsi bugiyeho busobanura amateka bukurikije kugira ngo noneho ubutegetsi bwabo bukomere. Nk'abo bari muri RNCC iyo muganire bagerageza kubabwira bo ibyo babayemo ukuri kwabyo, kuko ndabibaza mpereye ku byabaye ejo bundi ku ihanurwa ry'indege yari itwaye umukuru w'igihugu, habuze umuntu wavuga ko yari ahari. Wavuga ahubwo Nyamwasa wavugaga ari mu bantu bamwe bajya gutanga témoignage, watanze témoignage arandika kugira ngo azajye gutanga témoignage asobanura uko byagenze.
Jonathan urumva ibyo avuze abeshya nyine asisibiranya kugeza n'aho avuga ngo Kayumba Nyamwasa ngo yashakaga kuvuga ibyabaye ku ndege, aramubeshyeye barabeshyana ko Kayumba aravuga arasubiramo ibinyoma bya Kayumba Nyamwasa ntiyigeze ashaka gutanga ubuhamya nyakuri ku byabaye ku ndege, kuko ndetse mu bayihanuye yari arimo neza cyane. Turaza no kubibona, yewe na si wowe wenyine ubivuga, si Theogene Rudasingwa wenyine ubivuga, si n'abandi nka Ruzibiza bonyine babivuga, na Marara arabihamya. Jonathan, ijambo ni ryawe. urakoze nanone muvandimwe Joseph. Birababaje kumva aya magambo y'abahunga. Wibaza niba ari umunyapolitike koko uri muri opozisiyo ukunda u Rwanda, aho avuga ngo igihe ngo umuntu ataracibwa urubanza ngo aba ari innocent. Nibyo koko aba ari innocent, ariko noneho nk'umuntu uzwi neza ko yayoboye DMI, uzi neza ko ari umwicanyi, hari ibimenyetso byinshi simusiga by'uko uwo muntu ari umwicanyi, nawe ubwawe ubizi, yaranishe bamwe muri bene wanyu, ubizi cyane cyane ko akomoka muri Giti. Twagiye tubivugaho, twavuze ku bwicanyi bwa Giti, yewe n'uwo yari escort wa Kayumba yaraje arabisobanura. Kayumba ubwe arimanganya atinya kuvuga ko yarayoboye DMI, yibeshyera batayo yarayoboye kandi atarayiyoboye, batayo ya 21. Ikindi aravuga ngo ntabwo bo bashobora kuvuga ko umuntu ari umwicanyi igihe nta rukiko ruramucira urubanza. None se ni iyihe mpamvu bahunga wenda nabo bakorana bavuga ko Kagame ari umwicanyi, we yaciriwe nandi urubanza? None se umwicanyi umutandukanye ute n'undi mwicanyi? Yaba Kagame ni umwicanyi, yaba Kayumba ni umwicanyi. Bamukuraho ubwo bwicanyi cyangwa batinya kumuvuga kubera ko bafatanije? No, n'abicanyi bagomba kujya ahagaragara bagashyikirizwa inkiko. Ibibazo aba babyeyi bamubajije ni ibibazo biremereye cyane, ariko kandi ni ibibazo bifite ibisubizo biri simple. Ntabwo ari ibibazo byo kuba wavuga ngo ntabwo ufite igisubizo cyabyo. Twe turabivuga nk'abasirikare. Ikindi aragira ati araza ku kibazo cy'indege. Ikibazo cy'indege ngo Kayumba yaragiye kubivuga, hanyuma se biteshwa n'iki? Iyi myaka yose amaze hanze yabiteshejwe nande? Ikindi cya kabiri ko bahunga ari umunyamashuri azi neza umuntu utegeka inzego nkuru z'iperereza. Twibaze nk'umuntu utegeka CIA cyangwa se CIA na FBI, nizo nzego zikomeye z'abanyamerika, ukavuga ngo bishe Bin Laden zitabizi. None se ni gute Kayumba ari we wari ukuriye DMI? Rwari urwego rukomeye cyane, nirwo rwari urwego rukuru mu gisirikare rwakontorolaga ibintu byose, nirwo rwakoze iperereza hazarasirwa indege, nirwo rwakoze iperereza aho mizayiro bazayishinga, nirwo rwari ruzi mizayiro izarasa iyo ndege, uko aho yavuye, aho yari iri, uko yagemuwe, uko yashyikirijwe aho yari iri, abayirashe, ni deployment za Kayumba. Yarangiza akavuga amagambo ateye ubwoba gutya, noneho ukibaza ute se, kandi yarangiza ati mureke turebe uburyo dufata igihugu, tuzabone gushyiraho urukiko rudufata.
aha aratangaje. Joseph, mwene ibi bibazo cyangwa ibi bintu biba biteye uko biteye bitya bitera akababaro cyane cyane iyo bivugwa n'abantu bakuru nk'abahunga bize amashuri ahagije batari injiji, ubona wibaza ute se uyu muntu asigaje imyaka ingahe yo kubaho bimutera kurimangatanya bigeze aha ngaha, bimutera guhishira abamennye amaraso. nako hari ahandi numvise avuga ngo abatutsi ngo bakuyeho abahutuho ibyaha bya jenoside ngo niyo mpamvu bakorana. Joseph, wasubirana ijambo ubwo wenda naho turahagera. urakoze Jonathan, urakoze. uvuze Marara, reka rwose tuze turebe ibyo yavuze ku bwicanyi bwo muri komine Giti. Nk'uko rero Bahunga yabyivugiye muri icyo kiganiro, akomoka muri komine Giti. Komine Giti ya Byumba yaranzwe no kuba komine imwe rukumbi mu Rwanda itarakozwemo jenoside ku Batutsi. Ibi itarabujije ariko DMI yari ikuriwe na Kayumba Nyamwasa kuyikoramo jenoside y'abahutu, kuko abahutu b'Igiti Tsembwe, aha Kayumba nyine nk'uko wabyibukije yarabeshye cyane, yiha batayo ya 21 twaramunyomoje, ariko mu kanya ndaza gushyiraho naho Marara amunyomoza nawe. Justine Bahunga rero kandi wari umudiplomate Kampala muri Uganda, nk'uko abyivugira hagati, uretse ko nanjye nari mbizi nigeze no kubamusanga, wigeze kuba umudiplomate Kampala muri Uganda hagati y'umwaka w'1983 na hagati y'umwaka w'1994, hafi imyaka 11. uyu Justine Bahunga azi neza rwose ibyiruka ryaba Kagame na ba Kayumba mu bwicanyi bwabo, ubwicanyi bitorejemo muri za Ruwero n'ahandi, nk'uko twagiye tubitangarizwa na Dr. Theogene Rudasingwa. ariko rero Bahunga ntimuze kuvuga iyo presumption d'innocence. Nk'uko rero Jonathan abyibukije kuki iyo presumption d'innocence atabuza amaradiyo nka radiyo Inkingi cyangwa se radiyo Itahuka bafatanyije kuvuga ubwicanyi bwa Kagame, kuko nta mwicanyi mwiza kurusha undi. Bahunga rero ati buriya tuzaba tubireba nitumara gufata ubutegetsi, wabyamaganye nanjye ndabyamaganye. Kuri icyo kibazo rero cyo kwibuka ubwicanyi, mu kanya nk'uko mwabivuze mu kanya turi bwumve Noble Marara avuga ku bwicanyi bwa FPR DMI neza DMI. Jonathan, nk'uko wagiye bivuga niko nawe ayivuga. Benshi rero bavuga n'ibyo batanazi, ariko mwagiye mubivuga turaza kumva na Noble Marara bivuga. Nawe kandi kimwe nawe Jonathan yahoze ari umusirikare muri APR, yavuga rero ku bwicanyi bwa Giti n'ahandi abavuga ibyazi neza. Ni muri urwo rwego ku itariki ya 21 z'ukwa gatandatu, ku itariki ya 21 z'ukwa gatandatu 2018, hashize amezi 7 gusa, mu kiganiro kuri radiyo ye, radiyo Inyenyeri, ikiganiro bise isesengura ku gitero cya Nyabimata, Noble Marara rero yabajijwe n'umunyamakuru Christine Muhirwa w'iyo radiyo Inyenyeri, amubaza ku bwicanyi bwa Giti, kuko ubwo bwicanyi bwari bwaraye buvuzwe ku Ikondera Libre. Mu kiganiro Ikondera Libre ryari ryise mu ngereza ubutumwa kuri Kayumba Nyamwasa, uwashakaga ko bamugereza ubutumwa kuri Kayumba Nyamwasa akaba ari umuntu ukomoka muri komine Giti witwa Nkurikiyumukiza Pierre. Uwo Nkurikiyumukiza Pierre rero yari yandikiye Ikondera. Ndeka mbere kugira ngo twumve ibya Noble Marara kuri ubwo bwicanyi bwa Giti, kuko nawe yari ahereye kuri icyo kiganiro cy'Ikondera, reka twumve ibikubiye mu nyandiko y'uwo Nkurikiyumukiza Pierre, nk'uko byashyizwe ku rubuga na Agnes Mukarugomwa, umuyobozi w'Ikondera.
akaba yarabishyize ku rubuga ku itariki ya 18 Kamena 2018, ariko ikiganiro nyirizina akaba yaragishyize ku itariki ya 20, kikaba rero ari cyo na Marara aheraho ku itariki ya 21 kuri radiyo Inyenyeri akora komantere nk'uko yari yabisabwe na Christine Muhirwa. Ikiganiro cyitwa mu ngereza ubutumwa kuri Kayumba Nyamwasa Nkurikiye Umukiza Pierre. Kiratangira inyandiko ya Nyesi iratangiye igiye iti Nkurikiye Umukiza Pierre aragira ati ndifuza kugira ngo mbatume kandi muzantumikire rwose. Hari ikiganiro numvishije General Kayumba Nyamwasa avugira kuri radiyo Itahuka, maze numva ibyo yavuzemo ndumirwa, kuko ibyo yavugaga ni ibyabereye neza neza aho mvuka, kandi icyo gihe nari mpibereye. None niyo mpamvu ashatse kugira ngo mbanyuzeho ubutumwa muvuguruza, nubwo bwose ari impitagihe, ariko baravuga ngo mieux vaut tard que jamais. Kandi rwose ndabinginze ubu butumwa muzabumvugire. Muri icyo kiganiro Kayumba Nyamwasa avuga ko ngo indege ya Habyarimana imaze guhanurwa, we yarari ku Murindi, nyuma bahita bamushinga kuyobora batayo ya 21 yari ishinzwe kugenzura komine za Giti, Rutare na Buyoga. Izo komine zose zari za Byumba, ariko zahanaga imbibi na Kigali ngari. Ngewe nta nubwo nari nzi ko ari we wayoboraga inkotanyi zanyuze iwacu, aho bimenyeye ndumiwe. Inyandiko ya Agnes irakomeza igira iti yakomeje n'uvuga ngo Nkurikiye Umukiza Pierre yakomeje rero avuga ko ngo muri ayo makomine yose nta muhutu wahaguye yishwe n'inkotanyi, ngo n'ikimenyimenyi ntabwo bishe burugumestre Sebushumba wari uwa Giti icyo gihe. Aravuga ngo bahise, uwo ni Kayumba, aravuga ngo bahise bihutira kujya gufunga umuhanda Kigali Byumba, ngo bawufungira ku Cyamutara. Aha ku Cyamutara niho mvuka neza neza, kandi icyo gihe niho narindi. Nyuma akomeza avuga ko ngo impunzi zabaga Nyacyonga ngo zasubijwe Byumba zinyuze uwo muhanda wose, kandi ngo ko nta muntu wigeze agira icyo azitwara. Agashyiraho agatangaro. Nguretse ko nyuma yaje kumva ko ngo hari izo biciye Ibyumba muri stade. Kuba byonyine inkotanyi zari ziri muri ako gace kose ari we waziyoboraga, akaba avuga ko nta bahutu zishe muri ako gace, bitumye nta kintu na kimwe mu byo yavuze byose ngewe nshobora kwemera, kuko noneho ubu ngubu avuze ibyo ngewe niyiziye neza, ntabwiwe n'undi muntu uwo ari we wese, ahubwo ngewe niboneye n'amaso yanjye, kuko icyo gihe nari nkuze, nari mfite imyaka 19 kandi nigaga no mu mashuri yisumbuye. Uretse ko indege yahanuwe turi mu kiruhuko, bishaka kuvuga ko nyine icyo gihe nari ndi mu rugo. Iyo Kayumba avuga biriya rero ngira ngo hari abazi ko abantu bose yabamaze muri kariya gace, ko nta waboneka wo kugira icyo abivugaho. Ngewe ndumiwe pe. Agnes akarangiza agira ati uyu ni Nkurikiye Umukiza wabyanditse. Jonathan rero namwe nshuti muduteze amatwi, tugiye nyine nako sindangiza inyandiko ya Nyesi, ariko yarirangiye mu by'ukuri. Aravuga ati se koko se Kayumba Nyamwasa yaba yarabivuze? Yashyizeho iyo nyandiko, yashyizeho ayo majwi Jonathan. Twibutse ko ayo majwi mu by'ukuri ari ayo mu kwa 7 tukimara gutandukana, aho avuga ibya Giti nyine, avuga ngo ntiyiseshe Bushumba ngo bityo ngo si umwicanyi, ngo na Rutayomba yaramumusigiye, ngo kandi ngo na Rutayomba tumwita umwicanyi. Ibyo byose nyine kubera ko twari twatangiye kuvuga ibikorwa by'ubwicanyi bwa DMI byamutesheje umutwe icyo gihe, araza noneho yivamo. Nibyo mu by'ukuri bimukururiye. Hari mu kwa 7 ndumva nibuka ari nko muri tariki ya 24 hari z'ukwa 7 2016, aho nyine yaje ngo aje kudusubiza, aje kuvuga ko atari umwicanyi. Noneho niho n'uyu mugabo nyine uyu Nkurikiye Umukiza Pierre yamufatiye ati aho ngaho hose uvuga nari mpari. Gusa rero Jonathan nawe
yabifashe uko nyine ko Kayumba ngo yarayoboye batayo ya 21. Reka tuze turebe ukuntu nyine Marara, ukuntu niba ntacyo wifuza kongeraho, tuze turebe ukuntu Marara nyine avuga ubwo bwicanyi bwa Giti, kuko icyo kiganiro cyasohotse ku itariki ya 20 mbyibutse, tariki ya 20 z'ukwa gatandatu k'umwaka ushize, hashize amezi 7. Noneho bukeye bwaho Christine Muhirwa wo ku Inyenyeri abaza Marati, waraye wumvise kiya kiganiro ku bwicanyi bwa Giti, turakivugaho iki? Marara rero yaje kugira nyine icyo abivugaho. Turamwumva mu kanya. Jonathan, niba ntacyo wifuza kongeraho ku byo uwo musore amaze kuvuga nyine ubwe, mbere yo kugira ngo twumve Marara nyine nawe uhamya iby'uwo musore ubivuga. Reka ufate ijambo wenda gatoya ugira icyo uvuga kuri ako kababaro k'uwo Nkurikiyumukiza Pierre. Ijambo ni ryawe. Urakoze nanone muvandimwe Yosefu. Reka twifatanye n'uwo muvandimwe Nkurikiyumukiza ndetse n'abandi bose babuze ababo, cyane cyane muri utwo duce twa Giti ndetse n'ahandi hose mu gihugu ndetse no muri Kongo, kubera ko umunyarwanda iyo apfuye igihugu kiba gihombye, si n'umuryango gusa wonyine uba uhombye, n'igihugu kiba gihombye. Ikindi dushimire kandi ko yabashije kuza habona akavuga akababaro ke, ndetse nanasaba n'abandi bafite ubuhamya nk'ubwo cyangwa se n'ubundi burenzeho bakorewe ibyaha bya jenoside bagatsemberwa imiryango n'abavandimwe, ko bakwiye kuza habona mu by'ukuri bakabivuga. Ni nayo mpamvu twashyizeho Rwanda Truth Commission, kugira ngo buri wese tubashe kwegeranya ako kababaro twatewe na jenoside zakorewe imiryango yacu, tubashe kwerekana ukuri kugira ngo hazabashe kubaho ubutabera, ndetse habashe no kubaho indishyi z'akababaro ku bakorewe ibyaha biteye bityo. Nta kindi nakongeraho Joseph, kuko twabivuzeho byinshi kandi n'ubu turacyakomeza tuvugaho byinshi. Ngira ngo wenda washyiraho ibya Marara wari ugiye gushyiraho. Jonathan, rero kuri iyo tariki ya 21 z'ukwa gatandatu 2018 icyo kiganiro cyaragise kwikondera icyo kiganiro, kuko wamaze kuba umugabo nako imyaka birengeje 40. Uwo mugabo nyine Nkurikiyumukiza Pierre yaraye avugiye kwikondera, avuga byinshi byamubayeho, yiboneye n'amaso ye bivuguruza ibya Kayumba. Noneho Marara we yaraje avuga nuko Kayumba yabeshye, ari kuri ibyo by'indege turaza kubyumva, aho nyine yabeshye mu rwego rwo gukwepa kiya kibazo cy'indege. Biriya nyine bahunga avuga ngo yari afite ngo ubushake ngo kujya gutanga ubuhamya, ibyo abeshya ko aravuga ibyo atazi. Reka dutange twumva ibya Kayumba. Yari afite ububasha kuko yari afite departema y'iperereza muri buri batayo ifatira icyemezo abantu bagomba gupfa n'abagomba kubaho. Yari pirata. Kayumba yari pirata. Muri kiganiro ni umusore wagiye avuga ukuntu abantu bagiye bapfa. Yes, ariko njyewe ntago ntandukanye n'uwo musore ndetse nifatanije nawe, ndanafatiraho aka kanya ko kumwihanganisha, kuko abanyarwanda twese ntago ariko twari dufite gahunda yo kwica abantu. Ariko ikintu kimwe ngira ngo basobanukirwe nuko Kayumba nta batayo yayoboye, ahubwo yari afite departema muri buri batayo zica abantu. Jonathan, Kayumba yari afite departema muri buri batayo zica abantu. Ibyo bintu wagiye bisobanura Jonathan. Ndibuka ko hari n'abashatse kumenya ibya DMI babeshya bajya kwandikisha uriya Judy Lever.
ku byerekeye uko dma yakoraga babeshya cyane. Theogene arabivuguruza ngo ntibagomba konongiza igitabo, kwangiza ikinyoma ni ngombwa cyane. Jonathan ijambo ni ryawe. urakoze Joseph. Marari ibyo avuga arabizi, ni umusirikare, ahubwo mushimire ko anatinyuka we kuza habona akavuga ukuri kw'ibyazi kandi akakuvuga yemye adafite ubwoba cyangwa adafite uwo atinya. Naho ibyo avuga ni ukuri, narabisobanuye nanjye inshuro nyinshi. Kuba Kayumba yari afite departema muri za batayo, afite departema y'ubwicanyi, narabisobanuye uko inzego z'igisirikare zari zikoze. Narabisobanuye uko muri section y'abasirikare hagati y'icumi cyangwa 20 habaga harimwo abamaneko bagera hafi kuri 3 muri section. Muri platoon igera mu basirikare 40 cyangwa barenze bitewe n'uko abasirikare bangana, nawe ukube 3 ku platoon bifite section 3. Wumve abamaneko babaga barimo, ku buryo n'umusirikare uwo ari we wese yabaga afite ubwoba kubera gutinya aba IS babaga barimo, abo bamaneko. Noneho uzamuke ugere muri company, urebe noneho company igira platoon 3. Ukube wumve niba muri section harimo abamaneko 3, ubwo ni ukuvuga ngo muri platoon harimo abamaneko hafi 9. Platoon company igirwa n'amaplatoon 3, ni ukuvuga ngo 9 ukubye 3 wumve ababaga barimo mu basirikare batarenze 100. Abo bose bakontrolaga ubwicanyi, hakaba harimo n'abandi bagiye batrainingwa gukora ubwo bwicanyi, ku buryo n'abasirikare bandi bari ku front line batashoboraga no gusobanukirwa n'uburyo abo bantu bica abantu, cyane cyane kuko aho abasirikare barwanaga bafataga habaga hari mu gisirikare haba hari ibatayo ziri inyuma cyangwa se kompanyi ziri inyuma zigenda zisaka mu mazu cyangwa se aho bavuye kureba abasirikare bahasigaye, abasivile, kugira ngo babatandukanye. Iyo ni DMA rero yabikoraga. Urumva? So ibyo mugomba kubitandukanya no gufata batayo. Hari abasirikare barwanya intambara, barwana n'abandi basirikare ba leta bari barimo gushaka ko ubutegetsi butavaho. So ni ukuvuga hari abasirikare barwanaga gukuraho ubutegetsi n'abasirikare barwanaga kugira ngo ubutegetsi bugumeho. Bose bakundaga igihugu cyabo. Ariko hakabaho na departema muri izo batayo zishinzwe gukora clearance. So izo nizo departema Kayumba yayoboraga, kandi clearance ntabwo yabagaho ku basivile gusa cyangwa ku basirikare ba leta gusa, ahubwo yabagaho na within. Iyo wabaga uri komanda urimo kurwana intambara ariko ufite amatwara FPR na Kagame batumva, Kayumba yarakurangizaga. What's wrong with you guys? Kuki mutumva ibintu abantu baba bababwira? Jonathan, department ishinzwe clearance ishinzwe gukubura abasivili niyo navugaga, niyo ishinzwe yabaga ishinzwe kuvangura abasirikare inyuma n'abasivili. Abasirikare bakajyanwa mu bigo bya gisirikare ba Pierre Kagame atemera. Abo Kagame atemeraga bo bahitaga bicwa. Ni ukuvuga ngo aho twarwaniraga inyuma, ababaga basigaye inyuma aho twavuye, hari abasirikare babaga bihishe mu mazu cyangwa basigaye inyuma bo mu bo twarwanaga n'abasivile. Hakaba rero n'abandi basirikare ba DMA bashinzwe gukora clearance aho ngaho hose muri izo batayo, muri za company barakuburaga. Ni ukuvuga ngo uwo batumvaga ko agendera ku mabwiriza ya DMA barakwicaga rwose. Abo twagiye dupfusha abasirikare benshi
bagendaga banyuruzwa umuntu atanabizi ukagira ngo umuntu wenda yaguye ku rugamba kandi baramunyuruje bakabica. urumva ibyo ngibyo ni ibintu umuntu wese w'umusirikare wabaye muri kiriya gisirikare azi neza, azi uko byari biteye. ubwo bubona buri hanze cyangwa mu basirikare no mu intambara niko bwari bumeze. ntabwo washobora kuvuga icyo utekereza, kuko iyo wavugaga icyo utekereza kinyuranye n'icyo DMI itekereza warapfaga. byarutaga ko wicecekera ugakomeza urugamba utavuga, ukareba niba uzabona sorti yo kugira ngo usohoke muri ako kaga. Jonathan, dukomeze dusobanurira rwose Bahunga Justine w'igiti nako twifashisha, kuko usanzwe ubisobanura, ariko reka dukomeze twifashishe Marara. hari aho agira ati Bahunga ntacyo umusobanurira kuko ntacyo atazi, ahubwo ni ukurushaho kumwibutsa ko yirengagiza ibyo azi. tuti reka kubeshya rero, reka dukomeze. muri kiganiro ni umusore wagiye avuga ukuntu abantu bagiye bapfa. Yes, ariko njyewe ntago ntandukanye n'uwo musore ndetse nifatanije nawe, ndanafatiraho aka kanya ko kumwihanganisha, kuko abanyarwanda twese ntago ariko twari dufite gahunda yo kwica abantu, ariko ikintu kimwe ngira ngo basobanukirwe. So Kayumba ntago yari aduyi w'u Rwanda rwari rufite ubutegetsi gusa rwonyine, ahubwo yari aduyi n'aba barimo kurwana kugira ngo ubutegetsi bujyeho. iyo wabaga urimo kuvuga uti abanyarwanda bose bagomba kujya hamwe bakaringanira, no, Kayumba yagushakira gukupfa. Yes, nuko twapfushije abantu wangu. ubu se komandazi bose nanditse mu gitabo cyanjye ntimwabasomye, ariko kuki aba bantu barimo gushaka kongera kunteza ibibazo? Nje nagiranye n'ibibazo na Kayumba mu mezi ashize, intambara yamaze iminsi ihagarika na gahunda yo kurwanya Kagame irabanza irahagarara kubera Kayumba, abantu be baguma bansakuriza. none ikondera rirongera rirabigaruye. Urumva rero ko ubivuze Kayumba mukoraho iterabwoba, ndetse mu byatumye dutandukana yavuga ko mwebwe ngo muhubukire ibintu mukabyihutisha ibintu byo kuvugisha ukuri ku bwicanyi bwabaye, by'umwihariko ku bwicanyi bw'abahutu. ijambo ry'aba Jonathan, urumva ko na Marara nawe yagiye ahura n'ibibazo by'abariya ba escort n'abandi bamuhozaho ibitutsi. ijambo ni ryaho. ibyo ngibyo ariko niko DMI ikorera, ni uko abantu bari muri opposition ikintu bakwiye gusobanukirwa neza, no kumenya gutandukanya ninde uri muri opposition, ninde wiyita ko ari muri opposition, ese wiyopoza kuri nde, wiyopoza kuki. niyo mpamvu ibi bintu tubisubiramo inshuro nyinshi kugira ngo abantu basobanukirwe, bareke kwibeshya. abantu bumva nk'abahunga atinyuka kuvuga ngo ibyo byose nibabishyire ku ruhande, ngo babanze bafate igihugu, ngo noneho ngo bazashyiraho inkiko zibacira imanza, zicira imanza bafashe igihugu. ubu se inkiko zaciriye Kagame imanza na Kayumba na Kabarebe na Ndani na Nziza n'abandi ni izihe? kuko no mu ishyamba twaravuga ngo reka wenda turebe niba turangiza iyi ntambara ngo tugafata igihugu, ngo wenda ibi bizashira. ni uko nguko twubatse ikiriya kigurinunga cya FPR DMI. Kayumba yishe abanyarwanda bazanye mu Rwanda, atanga impushya zo kubica ababa barimo barwana ngo na Habyarimana. Kayumba yatanze impushya zo kwica abo yasanze mu gihugu. Kayumba niwe waremye abatekinisiye, niba warabumvise abatekinisiye twarabavuze, bivanga n'abajenosideri. Kayumba niwe wohereje abantu muri Kongo bajya kwica abantu. Kayumba se ubu tuba tumuvuga wiki hano kuri Radio Inyenyeri? Jonathan,
njya numva abavuga ngo Kayumba ntiyagiye kurwana muri Congo basereje Ndayizeye bariya nyine nabo bameze nk'abo babahunga ntibagira umuto ntibagira umukuru aho muri iyo P5 abo badamu bavuze bati rwose ni mwoyaho mureke gukomeza kubeshya abaturage. Ijambo ni ryawe tugana ku musozo Jonathan. Ariko nanjye ngiye kukubwira nk'amarara nanjye urangora. Serije ni vuvuzera, ni nka cya kintu cy'abafana b'umupira bahuhamo induru igasohokera muri kiriya kintuza. Serije rwose ntukamutindaho kuko Serije ni umuntu uri aho uzi neza uburyo abahutu bapfuye, yirukangaga muri ayo mashyamba ari umwana, agira amahirwe Loni iramuterura imukura i Kinshasa imujugunya muri Amerika, arangije ahashyira ku bitugu Kayumba. Serije uvuze Kayumba ashobora no kugukurisha amenyo. Ntabwo rero rwose ibya Kayumba biteye ubwoba, nuko abanyarwanda sinzi ukuntu duteye, kuko ntabwo polisi y'ubundi ikwiye kubamwo abantu nk'abo. Ni nayo mpamvu tuzaguma duharanira kwamagana umuntu uwo ari we wese uri muri opozisiyo cyangwa se wiyita ko ari muri opozisiyo ariko akora ibintu nk'ibyo FPRDMA Kagame ikora, ahubwo ugasanga baraca intege cyangwa se barasubiza inyuma ibikorwa bya opozisiyo by'abakwiye kuba mu by'ukuri koko bagaragara ko biyopoza kuri Kigali, bagaragara ko biyopoza kuri ubwo bwicanyi, ndetse bagashyira uko kuri kose hanze. Ndararika n'abandi basirikare bahoze muri APR ndetse n'abahoze muri FARI ko bakwiye kuza habona uku kuri kose tukakuvuga, kuko nibyo byonyine bizabasha gukiza u Rwanda, kuko u Rwanda rworetswe na biriya bisirikare byombi. Nibyo byatugejeje aha, nibyo byashoye abanyarwanda muri jenoside, ni nabyo byakoze jenoside yaba iy'abatutsi n'iy'abahutu. Babifitemo uruhare, bagomba kuza habona bakavuga uko kuri, kuko niko konyine kuzakiza u Rwanda. Naho ibyo bintu n'abantu bagomba kumenya yuko nta bintu byikora. Ikindi abantu bagomba kureba nuko ahantu twavuye umutwe wese bavuga ko ari umwicanyi, ko ari mu genocideri, ariko ibyo ntabwo ariko bikimeze. Jonathan, ko bahunga ntiyari ahari dushinga dufatanya na FDU, we wari uhari, nari impari, yari ahari Gahima, bari bahari ba Condo, we yari ahari, mu basigaye muri RNC by'ukuri Condo ni wari uhari, uyu bahunga ntiyari, uriya Buke ntiyari, ese mu yari ahari inkiko turi kumwe n'ubu ngubu, yari ahari Musangamfura turi kumwe n'uyu nguyu. Ese Jonathan, mu masezerano yacu hari ukuhanaguraho jenoside yakorewe abatutsi. Jonathan, hari amasezerano aho twiye tuyahose ibyo bintu birirwamo ni ibiki? Umujenosideri rega ni umujenosideri, ntabwo umututsi ashobora kugukuraho jenoside, ntabwo umuhutu ashobora kugukuraho jenoside warayikoze. Umujenosideri ni umujenosideri. Aha bahunga avuga ngo gukorana n'abatutsi byabakuyeho jenoside. No, umujenosideri agomba none se abo batutsi nibo nkiko zikuraho ibyaha cyangwa zihana ibyaha? Urumva nawe ugatinya ukajya kuri radiyo ukavuga ngo gukorana n'abatutsi ngo byabakuyeho jenoside. No, umujenosideri ni umujenosideri utarakoze jenoside, nta nubwo numva impamvu agomba no kwishinja cyangwa kugira ubwoba ngo akagira umututsi ugomba kumujya imbere ngo hatagira umushyiraho jenoside. Kandi abo batutsi nabo babajya imbere, nabo bamwe muri bo ni abajenosideri. Ese nawe ubwo bahunga yisunze Kayumba ngo ishyano ryaraguye ngo akize aba FPRD nako aba MNDCD ngo bakize jenoside. Ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Ese nk'ubu wabaza abahunga ati ubu
uhaye Kayumba ubutegetsi icyakurikiraho ni iki? azi neza ubwicanyi Kayumba yakoze, ntabwo Bahunga atabuzi. azi ko umuntu wacitse ku icumu giti ari umurame. ukuntu batsembye Byumba, ukuntu batsembye Ruhengeri na Gisenyi, ukuntu batsembye Gikongoro n'i Butare, cyane cyane utwo turere. wakwibaza ute se aba bagabo bafite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe? bafite ikihe kibazo? abo badamu barabaza batesi FDI Ingabire yasize iracyabaho, imaze iki, ubufatanye bumaze iki? Reka twongere twumvaho noneho abibazwa na Musabyimana, aho Bahunga abibazwa na Musabyimana ku itariki ya 16 z'ukwa gatanu 2017. hagiye gushira imyaka 2. reka twumve. iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. bakunzi ba radiyo inkingi basuhuje. tugiye kuganira na Justine Bahunga. Justine Bahunga muramumenyereye, akunda kuvuga kuri radiyo. Justine Bahunga rero ni komiseri wa FDI ushinzwe ibanye n'amahanga, ariko namuhamagaye nk'inararibonye muri politiki kugira ngo mubaze ibintu maze iminsi nsoma kuri za murandasi, ahantu bavuga ko FDI inkingi yatannye, ko FDI ihindagura amagambo, ihindagura imvugo, ko mbese FDI yateshejwe agaciro na za alliance mbi yakoze, ko mbese byayishegeshe. bavuga ndetse ko yanateshutse kuri strategy Ingabire Victoire umuyobozi wayo yari yarakoze. mbese ubwo nitunarangiza turamubaza uko FDI ihagaze ku kibuga, urugambi rugeze he. ibyo bibazo rero ndagira ngo rwose iyo nyandiko abantu benshi barayisomye, baribaza batese mama ni ugusebanya, umuntu wayanditse yarasebanyaga, ibyo yavuze ni ukuri. reka numve Bahunga rero nk'inararibonye icyo abivugaho. Bahunga waramutse? waramutse neza Gaspari. nk'uko maze kubibwira abatwumva rero, FDI hari inyandiko isa naho yisesereza cyane, bavuga ko FDI yatannye. mbese reka mpere kuri icyo ngicyo, wowe ukeka ko FDI koko yatannye nk'uko iyo nyandiko bivuga? Jonathan, ntabwo tugiye kumva amayida mu mvugo langue de voix. icyo kibazo kirasobanutse, kurusha ibisubizo mu by'ukuri yatangaga icyo gihe kuri iyo tariki ya 16 z'ukwa gatanu 2017 ni nk'ibyo atanga muri kino gihe. Jonathan, ijambo ni ryawe. akaga nyine ko ikintu cyitwa kuvugisha ukuri abanyarwanda bamwe cyarabatanye, kandi rero tuzabibahatira. ijambo ni ryawe Jonathan. urakoze muvandimwe Joseph. ikintu kibabaje hagati y'amagambo cyangwa se ibisubizo by'ibibazo Bahunga bazwa ni ibintu bigaragara mu by'ukuri ni bya bindi bya bamwe bavuga ko ari imfubyi za Habyarimana, ngo bibwira ko bazakoresha abo batutsi b'abanyantege nkeya ngo bakabasubiza ku butegetsi. ntabwo ari uko ayobewe ubwo bwicanyi, ariko nanone bakagira ikibazo cy'uko nibaramuka banavuze n'ubwo bwicanyi bw'abo bajenosideri b'abatutsi bo muri RNC bayobowe na Kayumba, bazasabwa nabo kuvuga abajenosideri bari muri FDU, abakoze jenoside y'abatutsi. aha ngaha ni ikibazo gikomeye cyane cyo gutinya kuvugisha ukuri, cyo kumva ko Kayumba nibamufata bazamuhuza na FDLR. ikibazo ni uko Kagame abarusha imbaraga muri FDLR. Kagame atwara abashatse agasiga yabashatse. uko FDLR ishize muri Kongo, Kagame ntiyabona ibirego arega, uko ibirego bye byose biba bishingiye kuri FDLR. aba rero nabo bakumva ko bazafata Kayumba bishingikirije ngo bazamuhuza na FDLR, ngo bagire ikintu cyatuma bongera bagafata ubutegetsi. ariko Kayumba baba bakwiye no kumubaza batese, wowe umuntu wananiwe kuyobora agace gatoya ka RNC kuva naho tuviriyemo, wabonye ko urubyiruko rwose rwamutaye,
aribo bari ba Sankara bamaze kujya muri FRN bakiyubakira igisirikare bakubaka n'ibindi bintu byabo bya politike bagenderaho. Abo bose bari urubyiruko rwa RNC, bari muri mu ntagandwa muri South Africa. Ubwo so umuntu wananiwe kuyobora urwo rubyiruko rukarinda rumucika areba ese ubundi izo ngabo agira azigira zivuye, izo ngabo ubundi bubaka bumva ngo bazafatanya ko abo bose bafite abana, ari Kayumba afite abana, ari Bahunga afite abana, ari Bukeya afite abana, ndetse n'abandi bagenzi babo nabo bacone bafite abana, ko nta mwana wabo n'umwe wari wajya muri icyo gisirikare ngo bagende bacyubake bashingiye no kuri abo bana babo, bakumva ko bazakoresha abana b'abandi ngo bakaba ari bo bajya kumena amaraso bo bakaza bakayasaruriramo. Ikindi cya kabiri, ibyo bintu byabo baba babeshya ngo bya MRND-CDR na FPR-DMI Kayumba bazubakiraho babeshya abaturage. Eta majoro ya Kayumba yarataye, abasigaye ari abo ba Micombero na ba Rutabana, bamwe ni ba majoro, abandi ni ba Liyetona, abandi ni bafite ubuhanga mu gisirikare. Ni iyihe mpamvu na ba Higiro Robert abo bose ko bibereye mu Burayi no muri Amerika, ni iyihe mpamvu ituma niba koko Kayumba afite izo ngabo ngo bashobora kuzafatanya zikagira icyo zikora, bakora iki? Kuki batagenda? Abantu bakwiye kwamagana ibyo bintu by'ubusahuzi byo kubeshya impunzi. Ntabwo iyi miterere cyangwa iyi mikorere iteye itya yubakiye ku kinyoma no kuri mangatanya no guhishira ngo iyo ngiyo niyo bazatsindisha Kagame na DMA. Kagame na DMA bafite amafaranga, bafite igihugu. Icyo duhemeranya nabo gusa nuko Kagame ntabwo iterabwoba rye hari icyo rizadutwara. Twebwe duhagaze ku kuri, tuzamurwanishisha ukuri, kandi uko kuri amaherezo abanyarwanda bazakumva bishyire hamwe barwanye iriya leta, bakureho ikintu icyo ari cyo cyose cyo kumva ko hakubakwa udutsiko tw'abicanyi, tugahora dusimbura udutsiko tw'abicanyi. Noneho tuzubaka ikintu kizaha abanyarwanda amahirwe yo kubaho baticwa, yo kubaho batarigiswa, yo kubaho batagendera ku bwoba. Ibyo ndabibwira Kayumba na Bahunga n'akariya gatsiko kandi kabo Batutsi nabo basederi bandi biyumvisha ko bazakoresha ubwo buryo ngo bagafata igihugu. Ibyo ntibazabishobora, nta nubwo tuzanabibemerera. Naho iterabwoba rya Kagame ryo ntabwo tuzabyemera. N'ibyo bikagisho by'izo mandadare abantu bakwiye no kujya babyamagana. Ni ukubyamagana, ntawe bigomba gukanga, kandi nawe araraye ntiyiriwe, ntabwo amahano ye azayarokoka, dore nubwo ababereye umuja bampatse ibihugu, bamukuyeho nyine ibyagombaga kumujyana mu butabera. Mu by'ukuri batwereka ko batemera ubutabera. Jonathan rero rwose aho ngaho ndunga mu ryawe. Gusa rero abo bicanyi baba Kagame, baba Kayumba n'abandi bo muri MRND-CDR, kuko no muri FDI harimo abicanyi, nabyo tubivuge. Abo bicanyi bose rero boshywa n'umuco wo guhakwa wokamye abanyarwanda, utarabashe gukurwaho na demokarasi na repubulika, kandi byari intego yabyo. Izo nkomamashyi rero abo twita abateruzi rwose nabo ubwabo ni bahaduye, kuko nibo boshya abo bose bagatuma bakomeza gutsemba abanyarwanda. Hari abakunze kunenga abateruzi b'ibindi b'i Kigali, inkomamashyi z'i Kigali zirimo Banduhungirehe, zirimo abo bazimaze iki aryo yitwa nde Jonathan uriya bamuhora iki na Kayumba aramufite, bamuhora iki muri Afurika y'Epfo, nawe niwe umuyobozi wo muri Afurika y'Epfo, nawe yashatse bamuhora iki Jonathan, nzabigarukaho. Nawe afite bamuhora iki, ntako atigana impanga ye.
abateruzi b'ibindi rero izo nkomamashyi ngira icyo nzibariza nk'iyo inkomamashyi nka Serge Ndayizeye cyangwa n'abandi nka bari Abdulkarim n'abandi nabo bose babahunga nk'iyo bariho banegura inkomamashyi izo za Bamporiki z'i Kigali hagati y'ukomera amashyi umwicanyi nka Kayumba Nyamwasa wanyazwe n'ukomera amashyi umwicanyi Paul Kagame wamunyaze ubabaje kurushaho ninde Jonathan nabo bakoma amashyi bakanahembwa Kagame akabacira mu maso akabaha amafaranga abakomera Kayumba mu mashyi abaha iki uretse no kubasahura utwabo byaruta bafasha akayira rwose bakajya no kuyakomera uwamunyaze ari we Kanywa Musayi Kagame noneho akabanza akabajyana imutobo nk'uko nyine akunze kubigenza kuko kuyakomera uwanyazwe nka Kayumba rwose byo biragayitse kurenzaho nta gukoma amashyi nta kuba inkoma amashyi nta kuba umuteruzi w'ibindi ariko kuyakomera uwanyazwe byo tuzagenda tubigarukaho Jonathan tutewe mwarimu duteze amatwi kino kiganiro kirangiriye hano twiyama rwose abantu bakomeje gufasha abahekuye u Rwanda batuma ari ingoma ya FPRDM Kagame iramba ndetse n'ibisigazwa bya FPRDM Kayumba nabyo bikomeza kubeshya abantu ko biriho muri kino kiganiro cy'uno munsi twarebye amakuru y'ingenzi mu cyumweru turangije tureba biriya bya Kagame nyine uriho uyogoza kariya karere ka East African tureba kuri ziriya mpapuro mpuzamahanga ngo zo guta muri yombi abatavuga rumwe na DMI tugomba kwamagana tukabwira Kagame rwose ko ibyo bintu bitazigera bidukanga na gatoya twarebye kandi kuko ntitugomba kuvuga ibibi gusa byabo turwanya b'i Kigali ni ukuvuga FPRDM Kagame tugomba kurwanya n'ibindi bibi nka FPRDM Kayumba cyangwa FPRDM cyangwa MNDCD kuko ibyo byose byahekuye u Rwanda kandi nk'uko Jonathan wabivuze ntabwo tuzigera tutuma bihumeka ngo biba byakongera byijajare cyane cyane ibyasenyutse nk'ibya FPRDM Kayumba nubwo yasize nyine impanga nyine uwo yakoreraga ari we Kagame ariko MNDCD yo rwose ntizabeshye ko tuzigera tuyorohera na gatoya mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe ijoro rya mwese aho inganji yagiterekana n'ubukombe imbaraga tubungiye gufatanira urwambo rimaho urugamba rukomerera rubanda n'utuzari ndi kumwe n'imparirwa amahinya rutitinywa rwo mu ngabo z'imbere umuhungu bataba ari kwima yica bitwara muri mashiga ndavuga ubukombe bw'ihiniza ruti ndabubwira rukamu ndavuga rushanga rw'amaboko urwanda tuwanye n'isahanitwa mwana rwayumba ndavuga imanzi y'amazima rubaririza ndavuga mbwira intambara ku mubiri n'indi nkuru yabaye isoro nkayitera ndiyigenga indi ntore zerekana igihumbi dore cumu rugenzi umunega dore mugenzi wa n'intego dore urwego rw'umwungera gutabaye nyamusa ko n'urwa muri kimanzi itabara rubona dore rubaririza nkuru dore mbwira intambara ku mubiri kira uringange uringange iya guterekana n'ubukungu imbaraga tuzugiye gufatanya
y'amazima ndiri baribwa ndurugirigura intambara ku mubiri n'indi nduru y'abahisemo nkayitera ndikenga indi ntore rutiyekana igihumbi ndavuga ubukombe nyamunini wa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbi ndavuga umugabo rusenzi w'imbaboro ndavuga uwa rugina inkataza kurekera niyo yaragomba gugusinga niba ashaka kurwana ageze mu nkomane za nyakarenga ujya kuvuga imyaka ishema ryica ringanye n'ubukombe ry'amajuru naho mushobora ukazambara ibihingwe nahagize imashuri y'ubutaka ihindi ibere uyinganye uringaje rwa yumba uringaje nyamunini uwa rusezera-mpunzi wasingiza wa rusimbi umugabo rusenzi